Amahoro nshuti bavandimwe aho mudukurikiye muri hirya no hino mu mpanenye zisi reka mbifurize amahoro y'Imana kandi nkomeze no kubifuriza kugubwa neza. Reka rero mwe mukomeje kudukurikira mbabwire nti mwahisemo neza, reba ako kamenyetso kari hasi maze ukore subscribe, like, share na comment tujye twibanira mu biganiro ndetse n'amakuru ari kugenda trending hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, haba ku binyamakuru byandika ndetse n'ibikomeza gukwirakwiza amakuru bibinyujije mu mashusho ndetse n'amajwi, ubwo ndavuga amaradiyo cyangwa se amateleviziyo. Reka rero mbabwire yuko muri uyu mugoroba tugiye kubabwira amakuru mu by'ukuri yiriwe akwirakwira cyangwa se yacaracara ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, haba hano mu Rwanda, haba muri East Africa ndetse no hirya no hino ku isi. Reka rero duhere kuri iyi nkuru y'umusirikari wa RDF waje kuba mu by'ukuri anywa inzoga z'ibihumbi bine zikamukoresha amabara akomeye cyane, akaba yagiye rwose ubwo bamubwira bati ishyura kashi hanyuma ukomeze wigire mu kazi kawe, akabyanga akababwira ko agiye kuzana kashi mu kigo aho yari akora cyangwa se aho adeployinze, hanyuma akaza yambaye impuzankano akaza afite n'igikoresho yahawe cyo kurinda umutekano n'ubusugire bw'igihugu, hanyuma akaza akagandagura inzira karengane akaba yayisha abantu bagera kuri batanu. Mu by'ukuri ibintu byakomeje kugenda bibaza abantu benshi cyane, abantu batandukanye bakomeje kugenda bavuga bati aya mahano mu by'ukuri nk'igihugu kimenyerewe cyane kumvuga ndetse no kuvuga ko gifite umutekano uhambaye, nuko busanga abantu bakorana mu by'ukuri n'umuyobozi w'igihugu cyangwa se abantu bahawe inshingano zo kurinda umutekano n'ubusugire bw'igihugu ugasanga batangiye kwijandika mu byaha. Ibi rero bikaba bitaca igikuba. Rero uyu musirikare akaba yakoze aya mabara ubwo mu by'ukuri yabazwaga ibyo yakonsomye, ibi ngibi akaba agiye kuba agiye kubibarizwa noneho mu nzego zibishinzwe, mu nzego zamuhaye akazi arizo RDF, kubera yuko ibi yakoze bihabanye kure rwose, bihabanye n'inshingano ndetse n'imyifatire yatojwe kugira yaba ari mu kazi, kuko uko waba ufite umujinya koze ndetse abantu benshi batandukanye haba abari bari muri ako kabari yanywereye miyo za Nyamasheke bakaba batangaje yuko yanyweye inzoga yitotomba avuga nyine iby'umugore we yamutonganyije n'ibiki, ariko wenda tukaba tutabigarukaho kuko ikigenderewe mu by'ukuri ni ukugaragaza ahubwo ubunyangamugayo n'ubutwari nk'umusirikare, akaba yagombaga kuba yari kugaragaza yuko yatojwe aho kugaragaza umujinya w'umurandura nzuzi. Reka rero tubabwire yuko mu by'ukuri ibintu byakomeje kugenda biyobera abantu kuri izi mbuga nkoranyambaga, kuri iyi mihanda, ubwo abantu bakomeje kugenda ababumva inkuru ndetse abandi banayibona y'umugabo witwa Baritazari. Baritazari ni umugabo abagore bo bari kumwita King of Solo cyangwa se umwami ku giti cye. Aha abantu bakomeje kugenda bavuga bati ariko se uyu mugabo noneho we iyo yamezwe cyangwa se iyo yahawe ni bwoko ki? Ubu mu by'ukuri yabashije kurongora abagore 400. Can you imagine? Abagore magana ane ni umubare mwinshi w'abantu, ndetse ukumva yuko mu by'ukuri yaba yaranarushije ba muswati, yaba yaragiye kwegera umwami Salomo. Kubera ko umwami Salomo yazanya abagore 1,000, ariko noneho tekereza umuntu wo kuri iyi si ya none ushobora guhangara kujya mu matako kurongora abagore 400. Abo ngabo muri abo bagore 400 harimo umugore wa murumuna we, ndetse none uwo murumuna we akaba yasaga nkaho rwose ya we uwo mugore watamubonaga mu bwiza, kuko nawe yari amaze kurongora undi mugore mu minsi ishize, ambaye uwo mugore yari yaramubyaje abana bagera kuri 3, hanyuma rero mukuru we ajya kumuvugurura. Ibintu bikomeye cyane ndetse byaje no gukomeza gutangaza abantu, kuko iyi ni inkuru yaje kuba akasamutwe mu matwi y'abantu, abantu bakomeza kugenda batangazwa n'uyu mugabo, noneho baza gutangazwa n'ukuntu yarongoye n'umwe muri bashiki ba perezida. Uyu mugabo akaba ari umwe mu bantu bari kwikwegera cyangwa se bikwegeye ikizabahitana, cyangwa se akaba yaracukurishije imva ye, mumbabarire, akaba yaracukurishije
imva ye bimwe mu bice bimwe mu bice bigize umubiri we kuko ntabwo mpamya ko uyu mugabo ashobora gutoroka igihano azahabwa mu byukuri waba wumva ari ikihe cyaba ari ikihe ko yakoze ibara ritakagombwe gukorwa n'umuntu wo muri kino kinyejana tekereza ugize gufata umugore wa murumuna wawe ugize gufata abakozi mukora nabo mu nzego zihambaye ugize gufata umugore w'umuyobozi wa polisi mu gihugu ugize gufata noneho mushiki wa perezida mushiki wa perezida aba bagore bose rero bakaba bari kugenda bavuga yuko mu byukuri uyu mugabo nubwo yakomeje kugenda rwose abakaka abakanye na gaturu atari na kamwe kuko bakomeje kugenda babikora barabikora bariyongera kuko bamusanganye video 400 ku bantu 400 batandukanye ariko izo video zigeze muri 600 kubera yuko izo video 200 ziyongeraho zigenda zijya ku bantu noneho bisubiramo inshuro zirenze imwe uyu mugabo rero mu byukuri we yaje kubatangaza yuko izi video yazifashe abifitiye uburenganzira okay abagore wenda bagiye baryamana nabo nawe bashobora kuba baragiye bamubwira bati ngaho ufata ka memoranda record cyangwa se fata agasouvenir akafoto kurwibutso rwose rukunjugunya mu mutima rukuyigeza muri nyababyeyi hanyuma wenda uzagasigarane nka souvenir ibi rero uyu mugabo akaba yarabisobanuye ubwo yari ari muri yari gutanga statement kuri polisi ariko abantu benshi haba mu gihugu ahavuka aba ndetse no hirya no hino ku isi abantu benshi bakaba baravuze bati uyu mugabo yikwegeye iki urupfu yikwe yakoze amabara ashobora no kumugeza mu byukuri kugupfa kuko ibintu yakoze ntabwo bikwiye ntabwo ushobora kubyiyumvisha mu buryo umuntu mu byukuri ufite ubwenge utekereza ashobora kuba yararyamanye n'abagore 400 kandi afite umugore ndetse n'abana yes ari nabyo rero dukomeza kugenda tuvuga ahangaha abantu ukumva yuko ukorana n'abantu ukumva yuko ushobora gusenyera abantu ukumva yuko ushobora mu byukuri kuryamana n'abantu kugira ngo wenda uwigaragaze nk'intwari cyangwa se mu byukuri wigaragaze nk'umwami w'abagore ntago bikwiye kubera yuko hari abantu haba mu gihugu cy'u Burundi batangiye kuba biyita nyine baba baritazari nabwo n'abapfubuzi mu Rwanda wenda naho bizahagera cyangwa no hirya no hino hari hamwe hamwe bizajya bigenda bigera tekereza kumva rero wowe mubyeyi wabyaye umuhungu cyangwa se wowe mugore ufite umugabo ukajya kumva yigize ibyaba ritazari birakomeye cyane kandi ni n'umuco dukiye kugendera kure kubera yuko ibyo ngibyo birasenya ubwabyo bisenya wowe nyirukubikora kuko ntago uwo murama cyangwa se izo spam izo spermatozoide wazihaye kugira ngo uzisandaguze mujye mumenya yuko uko mugenda mutakaza izo spam ariko mugenda mutakaza mwebwe banyabo mugenda mutakaza imbaraga zo kuba mwebwe banyabo ndetse haba no gufata ibyanye n'imyanzuro mu mimerere yanyu ya buri munsi reka rero tugaruke ku yindi nkuru yakomeje kugenda mu byukuri iba ikimenya bose nuko abapfumu n'abavuzi bagakondo bamwe bagenda babeshya abantu hano mu gihugu cy'u Rwanda mu byukuri baje kuba bafatirwa imyanzuro ikakaye iyo myanzuro rero ni ni ukuvuga ngo kuba uri umuganga gakondo utabarizwa mu rugaga ako kantu mukumve neza utabarizwa mu rugaga rw'abaganga babyemerewe babifitiye ububasha n'ubushobozi umukanya urisanga mu nzego zi mu maboko atari ayawe ibi ndabivugira iki nimba ba sarongo nko mwabamenyereye rwose bakora ibintu ngo bihambaye cyane ngo bateza abantu inzuki ngo bakubitisha abantu inkuba ngo bagenda hejuru y'amazi ngo bagendera ku gataro abo bagabo mwe nabo bagabo bamwe bacuruza imiti ngo yongera ngo akanyabugabo ngo y'urubyaro ngo y'uruhereko ngo ibiki ngo bagaruza ngo ibyibwe ngo muri bantu ki uri muntu uhe ushobora kuvuga ngo umuntu uri imana se ntabwo uri imana ntabwo rero akomeza gupfunyikira abanyarwanda pfunyikira abana b'igihugu ubatwara amafaranga ngo woroherwe ntabwo bishoboka
icyo mpamya nashidikanya nuko hari habaganga b'ukuri icyo mpamya nashidikanya nuko hari habasenga by'ukuri icyo mpamya nashidikanya nuko harimo abantu bashikamye mu kuri ndetse no mu mwuka ariko murabo hihishemo nabarusahurira mu nduru bashobora kukubeshya bashobora gukomeza mu by'ukuri kukwereka yuko bashobora gukora ku kibazo cyawe ariko nutaba maso barakunyaga n'utwari kuzakugeza ku munsi w'ejo abana babo bari burarire nyamara wo wabawe bari bujye nyabugogo gusabiriza abana babo bari bujye ku ishuri nyamara barahura n'abawe babirukanye bari kurivaho ariyo mpamvu tuvuga tuti nta bwenge butangwa n'umwana w'umuntu nta muvuzi uzaguvura mu byukuri rega banzu na unarebe banzu urebe se uyu nguyu uri kumbwira ngo azampa urubyaro uri kumbwira ngo azampa ubukungu uri we arabufite ubwo butunzi arabufite ayo mafaranga ari kumbwira agiye kuma arayafite ariyo mpamvu leta ihaguruka ikavuga ati wenda birashoboka ko nibyo his excellency yavuze ati ninde wabaroze icyo gihe yabibwiraga abanyamadini avuga ati mu by'ukuri mw'abanyarwanda mwe ni tuvuyemo mu minsi ishize n'inzira z'amajyambere turimo ninde wabaroze kugira ngo koko mu by'ukuri mwibagirwe aho muri kuva none umuntu araje arababwiye ngo afite ngo uruhereko arababwiye ngo arakubitisha umwanzi wawe inkuba wamusengeye wamubabariye aramukubitisha inkuba akuye hehe ibyo ntibibaho yes reka rero tubabwire mukomeze mukore subscribe mukomeze mudukurikire uyu ni umuyoboro rwose mwiza ubagezaho amakuru ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye mu buryo bugiye butandukanye njye ubategure nkana bagezeho bino biganiro reka mbabwire yuko ni Lion Ndamureri Manas kuri mikoro ndabakunda kandi n'ukuri ndabakunda mbivanye mu ndiba y'umutima reka rero nkwifurize amahoro y'Imana aho uri hose reka nkubwire ngo rebaho munsi ku munsi y'ino video utwandikira igitekerezo utubwira ati muzatuganirire no ku bintu ibi n'ibi kubera yuko ni mwebwe dukorera icano ni yanyu banyarwanda icano ni yanyu barundi icano ni yanyu baganda icano ni yanyu banyakenya namwe banyatanzania icano ni yanyu banyafrika banyaziya banyamerika banyaka aho muherereye hose mu mpande nye zisi kora subscribe like share na comment ubundi uduhe igitekerezo cyawe dukomeze tujye twibanira buruko dushyizeho video nshyashya ujye ubu wa mbere uyikurikira noneho ununguke ibyo wowe utabashije kwigereramo cyangwa se amahoro rero ciao I love you so much bye.